bahaye ikaze kuri Mukire Entertainment. Heritik Roshan mwamukunze muri filime nyinshi zitandukanye nka Kauna Pyarihe, Kohimir Gaya n'izindi nyinshi zinyuranye. Uyu munsi reka turebere hamwe amateka y'amagufi ndetse n'inama agira urubyiruko n'abantu bose muri rusange. Heritik Roshan afite amagambo menshi cyane yagufasha guhindura imyumvire n'imitekerereze yawe, bityo ubuzima bwawe bukagenda neza cyane. Tega amatwi wumve Heritik Roshan kuko mwamukunze muri filime nyinshi zitandukanye. Uyu mugabo no mu buzima busanzwe ni umuhanga, afite amagambo menshi yagufasha guhindura imyumvire, ubuzima bwawe bukagenda neza cyane. Njye nitwa Mr Sam, reka turebere hamwe Heritik Roshan ndetse namwe mu magambo yagufasha guhindura imyumvire n'imitekerereze. Mwamukunze muri filime zitandukanye, ni icyamamare muri Bollywood cyangwa se sinema y'Abahinde. Niwe musitari w'umunsi hano kuri Mukire Entertainment. Niba warakoze subscribe ndagushimiye, niba utarayikora yikore ubundi ukande like, uduhe igitekerezo muri comment kikindi cyamamare twazavuga mu biganiro biri imbere. Nabahaye ikaze. Heritik Roshan yavutse tariki 10 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka wa 1974, avukira i Mumbai mu Buhinde. Uyu mugabo yakomotse mu muryango w'ibyamamare muri sinema, aho nka papa we Rakesh Roshan yari umugabo utunganya filime mu buryo bw'amajwi n'amashusho, ndetse na sogokuru we Roshan Lagadhrav nawe yari umukompoza mu bintu bijyanye na sinema. Uyu mugabo ntabwo asanzwe, yatangiye kwamamara akiri muto mu myaka y'1980 nibwo yatangiye gukora performance zasanzwe, aho yagaragaye muri filime mwakunze muri benshi cyane yitse Kauna Pyarihe. Uyu mugabo yamusize kuri map, abantu twese turavuga tuti uyu mwana afite impano idasanzwe mu gukina filime. Uyu mugabo afite uburyo budasanzwe yakitingamo, uburyo agaragara kuri screen za televiziyo ugasanga ibintu bimeze neza, abantu benshi mukamukunda bitewe n'imyitwarire ye ndetse n'imiterere y'umubiri we muri rusange. Yakinnye n'izindi filime nyinshi zitandukanye: Kauna Pyarihe, Kohimir Gaya, Kabhi Khushi Kabhie Gham n'izindi nyinshi zinyuranye mwese mwagiye mumukundamo. Uyu mugabo ntabwo asanzwe binyuze mu miterere ye y'umubiri, imyaktingire ye, uburyo avugamo amagambo. Uyu mugabo abantu benshi yigaruriye igikundiro cy'abantu benshi mu Buhinde ndetse no ku isi yose muri rusange, abikesha gukora cyane. Yagiye ahura n'imbogamizi nyinshi zitandukanye nk'abandi bantu bose, ariko arakomera bituma agera ku ntsinzi zidasanzwe. Bityo mu kuba umutsinzi kwe yatangiye kuzamura, yafasha uburezi ndetse n'ibindi bigo byinshi byita ku bababaye mu Buhinde. Ni umugabo udasanzwe. 10 motivational word from Heritik Roshan to inspire young people. Afite amagambo menshi kandi meza. Uyu mugabo mwaramukunze muri benshi, ndabizi neza ko abantu benshi mukunda ibihinde, ntabwo uyu mugabo mwaba mutamuzi. Niyo mpamvu iyi video uguye guta uyikoraho like niba ukunda iki cyamamare Heritik Roshan. Reka turebere hamwe amagambo 10 agira urubyiruko n'abantu bose muri rusange. Irya mbere: stay committed to your goals no matter the obstacles. Komeza uhatane kandi ukomeze ugume ku ntego zawe, nubwo imbogamizi zaza ukomeze yirengagize imbogamizi ziri mu nzira yawe, ukomeze ube mu murongo w'inzozi zawe n'intego zawe. Uyu ni Heritik Roshan. Ku mwanya wa kabiri: what you love with intensity and dedication can push you to be success. Ibintu ukora usize umutima nibyo bintu bishobora kuba byakugeza ku ntsinzi mu gihe ubikoze udacitse intege. Uyu ni Heritik Roshan. Ku mwanya wa gatatu: face your fears and take a risk to achieve your dream. Face your fear, hangara n'ibiguteye ubwoba, and achieve your dreams. Hangara n'ibiguteye ubwoba kandi ufate umwanzuro wo gukora ibintu bidasanzwe, bityo bizagufasha kugera ku nzozi zawe. Ku mwanya wa kane: bounce back from setback, strong together become yes. Komeza ukore cyane kandi ntusubire inyuma, ukomeze ukore kandi ukorane n'abandi. Ibi bintu bizakugeza ku ntsinzi idasubirwaho. Ku mwanya wa gatanu: discipline. Kugira discipline. Uyu mugabo akugira inama yiki yuko kugira discipline aricyo kintu cya mbere cyagufasha kugera ku ntsinzi, bityo ukaba umuntu udasanzwe. Ku mwanya wa gatandatu: have clear goals and work toward it every day. Yes, komeza ugire intego, gira intego nziza kandi zagutse. Ikindi ujye uzikoraho buri munsi, zizajya zigenda ziba impamo uko iminsi izajya igenda yicuma. Ku mwanya wa karindwi: be true to yourself and uniqueness is your strength. Yes, komeza uba umunyakuri ku buzima bwawe kandi umwihariko wawe, nicyo kintu kizagufasha kugera ku ntsinzi ugatandukana n'abandi binyuze mu byo ukora. Ku mwanya wa munani: understand and connect with others, build supportive relationship.
yes, kora n'abandi, wumva abandi, ubundi ubake umubano udasanzwe uzabafasha kuba mwakorera hamwe, bityo mwese mukagera ku ntsinzi. Ku mwanya wa 9, appreciate your journeys and the people who support you. Komeza uhatane mu rugendo rwawe kandi ntugacike intege, ntukave ku izima. Uyu ni Heritek Roshan, ndabashimiye ngenderwa Mr Sam. Niba uri kuzasubscribe ndagushimiye cyane, ubundi kuri comment y'ikindi cyamamare umva twazavuga mu biganiro biri imbere.